Uyu muperezida uzayobora Uburundi nyuma ya Evariste, nyuma ya Neva, ngo azaba asenga, azaba ari umusenzi, azaba ashyira Imana imbere, azaba agisha Uwiteka inama. Ngibi ibimenyetso ngiye kubaha ibimenyetso bigeze muri bitanu, ibimenyetso bitanu biranga umuperezida uzasimbura Evariste Ndayishimiye. Ikimenyetso cya mbere, ku buryo nta n'Umurundi uzajya wibuka ngo avuge ngo: "Ay, twigeze kuyoborwa n'ishyaka ryitwa CNDD-FDD." Muzabyumva mu mateka gusa, kuko Uwiteka Imana arashaka gushyiraho ingoma. Iyo ngoma ndaza kubabwira iyo ngoma ibizaba biyiranga, bibabwire nintangira kwinjira muri message nyirizina Imana yampaye ngomba kugeza ku Barundi. Ariko iki cyo rwose mubanze mukimenye, mwa Barundi mwe. Buri Murundi wese abanze yumve kino kintu, acyumve. Igihe kiraje, Barundi, mubyumve, iyi video muyumve neza ubutumwa burimo. Igihe kiraje Imana ikubure, mugiye kubona Imana ikubura ishyaka rya CNDD-FDD. Imana igiye kurikubura, rizibagirana ku buryo muzajya muryumva mu mateka, muzajya mwumva ngo Uburundi. Reka mbaramutse mwese, inshuti bavandimwe mudukurikiye. Nizere yuko muri amahoro aho mugiye muherereye mu bice bitandukanye. Ni kwa kundi n'ubundi tuba turi ahangaha kuri Yesu Arakiza TV. Nk'uko maze iminsi mbibabwira, dukomeje gusengera igihugu cy'u Burundi kugira ngo Imana ikibohore, kugira ngo Imana igikure mu manga, igikure mu manga, igikure mu mwobo ahantu kirimo cyinjira. Rero ibyo ntabwo ntinya kubivuga, ntabwo ntinya kubigarukaho, kuko Uwiteka Imana yagiye aduhishurira ibintu byinshi bitandukanye ku gihugu cy'u Burundi. N'uyu munsi hari ubundi butumwa nongeye kuzanira Abarundi Imana yampaye kugira ngo mubagezeho, ariko mbasaba kugira ngo mwongere amasengesho, mwongere amasengesho. Yes, mwongere amasengesho, Barundi mwe, aho muri mu bice bitandukanye by'isi. Ndabasaba ko mwakongera amasengesho, mwongere amasengesho cyane, musenge, muve mu bitotsi, muve mu guhunikira, kuko amazi si yayandi. Ibintu bigiye guhindura isura mu gihugu cy'u Burundi. Imana irashaka kubohora Uburundi, Imana irashaka kubukura mu manga, Imana irashaka gukura Uburundi mu bigirwamana aho bwagiye butambwa, aho bwashyizwe. Narabibabwiye mu video ya mbere yatambutse. Rero mbere y'uko wenda nza kugira byinshi nza kugarukaho Imana yongeye kumpishurira ku gihugu cy'u Burundi, ndabasaba yuko Barundi mwambara imbaraga, mugasenga, musenge, musenge. Icyo kintu rwose Imana yakomeje kukimbwira ko nsaba Abarundi bagasenga cyane, bongere amasengesho, basenge, kuko igihe kiregereje, igihe kiregereje kugira ngo ubutegetsi bubi buriho mu gihugu cy'u Burundi Imana ibukureho, ishyireho ubundi. Seriously, ndababwiza ukuri, igihe kirageze, igihe kirageze kandi kirasohoye kugira ngo Imana ibikure mu mvugo, noneho ibishyire mu bikorwa. Hanyuma rero nakiriye buri Murundi wese uduteze amatwi, udukurikiye, aho aherereye. Hari abari mu Rwanda, abari mu Rwanda, hari abari muri Congo, hari abari Abarundi badukurikiye bari i Burundi, hari Abarundi badukurikiye bari mu mugabane w'Uburayi, bari za Amerika, bari za Australia, aho hose, aho hose ndabizi neza ko Abarundi bagiye bari mu bice bitandukanye. Mwese ndabashuhuje kandi mbifuriza gukomeza kurindwa n'Imana, kuko Imana itabashyizeho uburinzi bwayo aho muri aho ngaho muri ibyo bihugu, dore ko atari n'iwanyu, naho mwagiye muhungira musaba ubuhungiro. Urumva yuko mu by'ukuri birasaba ko Imana ihabarindira. Imana itabashyizeho uburinzi se, kugira ngo hari icyo mwaronkera aho ngaho muri ibyo bihugu murimo? Rero uburinzi bw'Imana bukomeze kubabaho mwese aho muri aho ngaho muri ibyo bihugu, kugira ngo sibyo, kugira ngo aho muri aho ngaho umuntu akenera kugaruka mu gihugu cyanyu cy'u Burundi, muzakigarukemo cyaragarutsemo amahoro, ari igihugu kigendwa, ari igihugu kibanye n'ibindi bihugu neza. Sibyo, nicyo nakwifuza ko byazababaho. Nk'ibisanzwe rero, murabizi neza ko ntabwo njya ntangira ntabanje gusenga. Ndabanza ngasenga kugira ngo iby'Imana iba yaduhaye, buriya icyo mbikorera kubanza gusenga ni ukugira ngo Imana ibidufashemo, idufashe kugira ngo dutange message uko Imana yiduhaye, tutagize icyo dukuraho, tutagize n'icyo twongeraho. Turimo turumvikana? Hanyuma rero ndagira ngo dusenge. Waca bugufi, mwene data, wapfukama aho uri, wasenga wenda uhagaze, biraterwa n'uko Umwuka w'Imana akuyoboye. Ariko ndifuza ko dusenga, dufata umwanya wo kubanza gusenga, tugasaba Imana kugira ngo Imana ibane natwe mu mwanya wose tugiye kumara hano, uko ungana kose. Ngaho senga rero, reka tugende. Mana, mu izina ry'Umucunguzi wacu Yesu Kristo, twongeye gushima, twongeye guhimbaza, twongeye guha icyubahiro kuba wongeye kuduha kuboneka hano kuri uyu munsi wa none. Izina ryawe nirihimbazwe, izina ryawe niryubahwe. Nanone Mana, amasaha nk'aya ngaya turagarutse imbere yawe. Tuzi yuko uri Imana ishobora byose kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Mana, twemerere rero mu gihe nk'iki ngiki, utwemerere rero mu mwanya nk'uyu nguyu. Ngwino ubane natwe, ngwino utangirane natwe. Kandi tuvuguruje gukora kose kwa Satani, tuvuguruje imigambi y'abarozi, tuvuguruje imigambi y'abadayimoni, tuvuguruje imbaraga zose za Sekibi, izina rya Yesu. Turaseze dusaba kugira ngo utangirane natwe, Mana, kandi uze gusozanya natwe. Nicyo tugusabye. Ibi mbyambaje mpagaze mu izina risumba andi mazina yose, ari ryo rya Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Abarundi munteze amatwi, Abarundi munkurikiye, ndagira ngo mbanze mpere kuri kino kintu. Buriya kugira ngo igihugu Imana igihe umugisha, hari ibintu bigeze muri bitatu ngiye kubanza gusobanuraho. Icya mbere, iyo igihugu gishyize Imana imbere, kibona umugisha w'Imana. Iyo igihugu gishyize Imana imbere, gushyira Imana imbere kandi si ku munwa, si ku magambo, si ukubivuga gusa, ahubwo ni mu bikorwa. Ariko uyu munsi ikintu kirimo kibaho mu Burundi, Uburundi burimo buragaragara nk'aho bwashyize Imana imbere. Ndavuga cyane cyane mu ndongozi. Indongozi ziyoboye Uburundi zirimo ziragaragaza cyangwa se zirimo zerekana ko zashyize Imana imbere, ariko ngo mu mitima, Imana yarambwiye ngo nta birimo mu mitima, ngo nta birimo mu mitima, nta kibereyemo mu mitima, nta Mana ituyemo mu mitima, nta kuramya Imana, nta guhimbaza Imana kwibereye mu ndongozi z'Uburundi. Mbese ngo ni ukujijisha, ni ukwipretendinga, ni ukwiyerekana kugira ngo bereke Abarundi yuko bashyize Imana imbere, bereke abanyagihugu cy'u Burundi yuko bashyize Imana imbere, kandi nyamara ngo mu mitima yabo huzuyemo ibigirwamana, mu mitima yabo huzuyemo kuraguza, mu mitima yabo huzuyemo kugandukira ibigirwamana aho kugandukira Imana. Burya kugira ngo igihugu kibone umugisha ni uko gishyira Imana imbere, gishyira Imana imbere. Icyo ndashaka kugira ngo mbanze nkomeze gisobanuro, gushyira Imana imbere. Ariko uyu munsi siko bimeze ngo mu gihugu cy'u Burundi. Burundi bwamaze gutera Imana umugongo, Uburundi kandi bigizwemo uruhare n'indongozi cyangwa se abayoboye Uburundi bamaze kwijandika mu bigirwamana, bamaze kwijandika mu myanda ya Sekibi Satani. Igitumye rero uyu munsi muri mu kubona izi zagarazagara mu gihugu cy'u Burundi, muri mu kubona ibibazo bitandukanye, kubura igitoro, igitoro cyarabuze, ama essence yarabuze, ibinyabiziga abantu barabiparitse, umuriro ni ntawo, amazi ni ntayo, uranyumva neza? Mbese Burundi burajagaraye, burimo akajagari gateye ubwoba. Ibyo byose rero, inzara ni yose. Ibyo byose kugira ngo bikemuke, icya mbere ni uko Uburundi bugomba kugaruka. Imana yarambwiye ngo Uburundi burasabwa kugaruka ku ndangagaciro yo gushyira Imana imbere. Ariko uyu munsi siko bikimeze. Imana mwayishyize inyuma, Imana mwarayibagiwe, Imana mwayiteye umugongo, mwirasa imbaraga zanyu, muyoboka ibigirwamana, kandi murangajwe imbere na Perezida Evariste Ndayishimiye uyoboye Uburundi. Yaragiye ajya mu bigirwamana, ajya gucisha ibigirwamana kugira ngo bizamurindera, bizamurinde. Ubwo se warindwa n'ibigirwamana? Abapfumu nibo bakurinda, abarozi nibo bakurinda koko? Usibye ko ibyo ngibyo byinjiyemo, ibyo ngibyo bigiyemo, isoza ryawe riba ribi cyane, urangira nabi, isoza ryawe riba ribi cyane, kuko Bya bindi wajoininze, ya myuka mibi winjiyemo, yo ubwayo irakwiyicira. Ubushize nababwiye urugero rw'uwitwa Mobutu, Perezida Mobutu. Perezida Mobutu ari mu bayoboye Kongo, igihugu cya Kongo. Perezida Mobutu, uzi ukuntu yapfuye nabi? Yapfuye urupfu rubi cyane. Harimo bimwe ntanavugira ahangaha kuri kamera. Ndavuga ku rupfu rwa Perezida Mobutu, ukuntu yapfuyemo. Bimwe sinabivugira ahangaha kuri kamera kuko harimo abana batoya wenda bashobora kuba badukurikiye. Ariko uyu Perezida Mobutu inshuro nyinshi yagiye yirata imbaraga z'ibigirwamana, inshuro nyinshi yagiye ajoininga cyangwa se yihuza n'imbaraga z'imyuka mibi, ariko ndakubwiza ukuri, yagize iherezo ribi cyane. Yarangiye nabi, yarangiye nabi, yagize iherezo ribi cyane. So niba rero uyu munsi, niba uyu munsi Uburundi bukomeje kwishora muri izo nzira mbi zo kujya mu bigirwamana, niba uyu munsi Uburundi bukomeje kwishora muri izo nzira mbi zo kujya kuraguza, mumenye neza yuko Uburundi buzarangira nabi. Uburundi bizamera nabi cyane, bizamera nabi cyane. Kandi ako kaga nta bandi bazaba bagakuruye, ibyo bibazo nta bandi bazaba babiteje, ni indongozi zirangajwe imbere na Perezida Evariste Ndayishimiye uyoboye Uburundi. Impamvu ya mbere ishobora gutuma Imana iha umugisha igihugu ni uko yishyize Imana imbere. Iyo ni impamvu ya mbere, sibyo? Impamvu ya kabiri ishobora gutuma igihugu gihabwa umugisha ni kugira ubuyobozi bwiza. Ubuyobozi bwiza, iyo mvuze ubuyobozi bwiza, ni ubuyobozi bukunda abaturage, bushyize imbere abaturage, sibyo? Hari nk'igihugu kimwe cyashyize politiki ivuga ngo umuturage ku isonga, umuturage niwe ugomba kugira gute, ugomba kuba ku isonga. Rero iyo ufite ubuyobozi bwiza, nta kabuza ko Imana iha umugisha icyo gihugu. Ariko se turebe ubuyobozi buriho uyu munsi mu gihugu cy'u Burundi, tubwizanye ukuri, tubwizanye ukuri. Aha nta fanatism irimo, twebwe nta shyaka turimo rwose, serious. Wenda nawe bwiza ukuri, babwize ukuri rwose, nta shyaka mpagarariye, nta shyaka ndimo, usibye ko ndi mu ishyaka rya Yesu Kristo. Njye ndi gusengera Uburundi kugira ngo Imana ibubohore, ndi gusengera Uburundi kugira ngo Imana ibukure mu mugozi burimo, ndi gusengera Uburundi kugira ngo Imana ibukure mu manga, ndi gusengera nsaba Imana kugira ngo Uburundi Imana ibukure mu bigirwamana bwatambwemo, ndi gusengera Uburundi kugira ngo Imana yongere kubugarukaho. Uwo ni wo mukoro mfite, iyo niyo task mfite. Mfite task ko Imana twayisenga, twayisaba kugira ngo Imana yongere kubohora Uburundi, Uburundi bwongere kuba bwa Burundi, bwa Burundi bwa mbere, bwa mbere. Ariko niyo byarushaho, niyo byarushaho. Burundi bwa mbere mvuga ni igihe CNDD-FDD yari itarafata ubutegetsi. Byose rega nta handi byazambiye, byose byazambiye. Imana yarambwiye ngo byose byazambiye ku butegetsi bwa CNDD-FDD iyoboye Uburundi uyu munsi. Niho byose byagiye bizambira, niho byose byagiye byangirikira. Ariko CNDD-FDD itaraza ntabwo byari byazamba cyane. Okay, hari hakirimo ibintu bitari byiza, ariko ibyo byari ibintu Abarundi nk'abenegihugu b'Uburundi bagombaga kwicara bagacoca bakabirangiza, ubuzima bugakomeza. Ariko CNDD-FDD igihe yafatiye ubutegetsi, ibintu ngo byarazambye. Imana yarambwiye ngo ibintu byarazambye neza neza, ibintu birangirika, kuko ubuyobozi buyoboye Abarundi uyu munsi bwa CNDD-FDD ngo bwakoze amakosa menshi, bwakoze amanyanga menshi, bwateje ibibazo byinshi. Nshuti muvandimwe unkurikiye, nshuti muvandimwe uri mu nyumva, kugira ngo igihugu kibone umugisha, impamvu ya kabiri ishobora gutuma igihugu kibona umugisha ni ukugira ubuyobozi bwiza, kuba gifite ubuyobozi bwiza. Ibihugu byose muzabona biteye imbere, ibihugu byose muzabona byagiye byaguka bigatera imbere, abaturage babyo ugasanga bari smart, abaturage babyo ugasanga biteje imbere, abaturage babyo ugasanga nta nzara banyumva neza bafite, abaturage babyo ugasanga babayeho neza, bafite imibereho myiza, abaturage b'ibyo bihugu ugasanga baragenderanira n'abandi baturage b'ibindi bihugu. Byose nta kindi kibitera, ni ubuyobozi bwiza, ubuyobozi bwiza. Tugarutse ku gihugu cy'u Burundi, turebe ubuyobozi buriho uyu munsi. gusa bwa CNDD-FDD. Ubuyobozi bwa CNDD-FDD uyu munsi buyoboye Uburundi, buyoboye Uburundi gute? Abanyagihugu mumbwire, abari mu Burundi mumbwire, mumbwize ukuri. Ndabizi wenda ubu ngubu ngiye gusubizwa n'aba bandi b'imbonerakure, imbonerakure nizo zigiye kunsubiza. Ariko niba uzi neza ko waba uri n'imbonerakure, ariko shyira mu gaciro utekereze: ese mu by'ukuri mubirebye, mwebwe murebesheje amaso yanyu, muri mu kubona mukabona Uburundi bufite ubuyobozi kabisa buzima, buzima kwe? Eh? Koresha logique basi. Sinkubwiye ngo ujye mu mwuka usenge, sibyo? Wenda si ibyawe. Koresha ubwenge bwawe Imana yaguhaye, sibyo? Kuko n'abasenga nabo bagiye gukora umukoro wabo wo gusenga. Eh? Ariko ushyize muri logique, uri mu kubona ukabona Uburundi bufite ubuyobozi buzima? Kuba igihugu gifite abayobozi bazima, kuba igihugu gifite abayobozi bakunda abaturage bacyo, abayobozi bakunda abaturage bacyo, ko buriya ikintu gikwiriye kuranga umuyobozi ni uko akwiriye kuba umuyobozi ukunda abaturage ayoboye. Ibyo ngibyo iyo wabinaniwe uri umuyobozi, kaba kabaye, biba byagucanze, biba byakuyobeye, sibyo? None se wambwira ngo duhere kuri uyu mugabo mwita ngo ni Neva, sibyo? Mwita ngo ni Neva, perezida uyoboye Uburundi mwita Neva cyangwa se Evariste Ndayishimiye. Mwitegereje mukareba, mubona mu mutima we harimo urukundo rw'Abarundi, cyangwa we na ekipe bayoboranye Uburundi, mbese ni abantu bakurura bishyira, ni abantu bakurura bashyira mu mifuka yabo, ni abantu bakurura bashyira mu bifu byabo, ni abantu bakurura ikintu cyitwa ifaranga ryose ryagateje imbere Uburundi bakaryigarurira, akaba aribo bayarya bonyine? Umuturage wo hasi w'Uburundi abayeho nabi, arimo akubitika, kandi amafaranga yakagiriye wa muturage wo hasi umumaro akaba arimo aribwa na ba bandi bo mu na za ndongozi ziyoboye Uburundi. Icyo kintu urimo uracyumva? Icyo kintu wagikurikira, uri kucyumva, nshuti yanjye? Eh? Ibyakagiriye umumaro umuturage wo hasi, ibyakamugiriye umumaro bigatangira kuribwa, bikaba birimo biribwa cyangwa se bikaba birimo bitwarwa na bamwe mu ndongozi cyangwa se indongozi ziyoboye Burundi. N'ababikoze ugasanga ntabwo bafite n'ubakurikirana, ntabwo bafite n'ubibaryoza ngo baryozwe amakosa bakoze. Ubuyobozi bwiza bujya butuma Imana iha umugisha igihugu. Turimo turagendana. Ubuyobozi bwiza buyoboye igihugu bujya butuma Imana isuka umugisha muri icyo gihugu. Rero niba uyu munsi muri mu kubona hari mu Burundi hari ibyagiye byibloka, niba muri mu kubona mu Burundi hari ibitarimo bigenda, hari ibitarimo bitungana, niba muri mu kubona mu Burundi hari ibitameze neza, nta kindi kiri mu kubitera, nta yindi mpamvu iri mu gutuma ibyo bintu bibaho. Turimo turagendana. Ni impamvu z'ubuyobozi bubi buriho uyu munsi budashyize imbere umuturage. Ntabwo ubuyobozi buriho uyu munsi, nabishimangira, nabivuga, nabihagararaho, ntabwo bushyize imbere umuturage, ahubwo usanga bashyize imbere icyo nakwita inda zabo, icyo nakwita ibifu byabo, kuko n'amafaranga yose abonetse bamwe barakurura bakishyira. Ngira ngo mujya mwumva ama speech ya perezida Neva, perezida Evariste, speech ziwe cyangwa se imbwirwaruhame ziwe, inshuro nyinshi ujya wumva ibintu akunda kugarukaho avuga ngo: "Oh, ba runaka batwaye amafaranga, ibiki, ibi byarariwe, ibi byagenze gutya na gutya." Kandi imagine, kandi ibyo wabisesengura, wabyinjiramo cyane, ugasanga nawe aba abirimo. Kuko ubundi ni gute se wambwira ngo ibintu byabaho rimwe, kabiri, gatatu, uri umuyobozi, ari wowe ufata ibyemezo, ruswa igakomeza ikaribwa mu gihugu uyoboye, ubereye umuyobozi? Abo bariye iyo ruswa wabafashe ukabashyira muri gereza, ukabafunga, bagakurikiranwa, ku buryo nta n'uwundi uzongera gupima akora mwene ayo makosa? Ariko se Birakorwa nande? Birakorwa se n'uwuhe muyobozi mu gihugu cy'u Burundi? Kandi benshi mu ndongozi zo hejuru, ba bandi bavuga ari kijyana bo hejuru, nabo babirimo, sibyo? Harangiza ngo Imana ngo kwitarimo iha umugisha Uburundi. Ni umugisha urava he? Umugisha uraturuka he? Umugisha uraturuka he? Urazanwa n'iki? Kandi ubuyobozi buriho uyu munsi bwarakumiriye Imana, Imana bwarayikumiriye, banyumva neza, budashyize imbere umuturage ku isonga. Icyo ni ikintu cya kabiri gishobora gutuma Imana iha umugisha igihugu. Muranyumva? Sashimwe cyane. Kuba igihugu gifite ubuyobozi buzima bwiza. Reka mbabwize ukuri, Barundi munteze amatwi, Barundi muri mu kunyumva, igihe kiraje kandi kirasohoye ubwo Imana ishaka gushyiraho ubuyobozi buzima mu gihugu cy'u Burundi. Imana igiye gushyiraho ubuyobozi buzima. Iki Imana yarakimbwiye ko Burundi Imana igiye guhindura iriya ngoma iriho. Ingoma iriho mu gihugu cy'u Burundi Imana igiye kuyikuraho. Imana igiye gukuraho ingoma ya CNDD-FDD, iriya ngoma igiye kwibagirana burundu. Iriya ngoma izibagirana burundu ku buryo nta n'umuntu uzajya yibuka ko ingoma ya CNDD-FDD yigeze kubaho. Turimo turumvikana, turimo turagendana, ku buryo nta n'umurundi uzajya wibuka ngo avuge ngo twigeze kuyoborwa n'ishyaka ryitwa CNDD-FDD. Muzabyumva mu mateka gusa, kuko Uwiteka Imana arashaka gushyiraho ingoma. Iyo ngoma ndaza kubabwira iyo ngoma ibizaba biyiranga, bibabwire nintangira kwinjira muri message nyirizina Imana yampaye ngomba kugeza ku Barundi. Ariko iki cyo rwose mubanze mukimenye mwa Barundi mwe, buri Murundi wese abanze yumve kino kintu, acyumve. Imana yambwiye ngo irashaka gukuraho iriya ngoma ya CNDD-FDD. Imana irashaka kuyikuraho burundu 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 burundu, kubera ko ngo byamaze kunukira Imana. Iriya ngoma yanukiye Imana mu rwego navuga ngo uteye ubwoba. Ibikorwa byayo bibi byanukiye Imana. Ibikorwa byayo bibi byanukiye Imana, byanukiye Imana, bitumye rero Imana ifata icyemezo ngo cyo gukuraho iriya ngoma ya CNDD-FDD iriho uyu munsi iyoboye Burundi. Kuko nta mugisha Burundi bwagira. Burawukura he? Burawubona gute n'ubuyobozi bubi buriho? Iyo ni impamvu ya kabiri ishobora gutuma igihugu kitabona umugisha uturutse ku Mana, ubuyobozi bubi. Birasaba rero yuko Imana izana umweyo, Imana izana umukubuzo, ikabanza igakubura. Igihe kiraje Barundi mubyumve, iyi video muyumve neza, ubutumwa burimo. Igihe kiraje Imana ikubure, mugiye kubona Imana ikubura ishyaka rya CNDD-FDD. Imana igiye kurikubura, rizibagirana ku buryo muzajya muryumva mu mateka. Muzajya mwumva ngo Uburundi bwigeze kubaho buyobowe n'ishyaka ryitwa CNDD-FDD. Burundi bwigeze kuyoborwa n'umuperezida bataziraga Neva. Mbese ibyo bintu muzajya mubyumva mu mateka, ariko ishyaka rya CNDD-FDD Imana igiye kurikubura. Imana yambwiye ngo igiye kurikubura ku buryo rizibagirana burundu burundu, n'ibikorwa byayo nabyo bizibagirana burundu. Usibye ko nta n'uwabona icyo yibukamo, ubundi se wakwibuka iki? Sibyo? Twinjiye mu bikorwa bya CNDD-FDD, icyiza wakwibukamo ni iki? Tubwizanye ukuri, Abarundi bari Burundi mumbwize ukuri. Turetse wenda babandi bimonera kure, bamwe bari muri rya shyaka n'ubundi rya CNDD-FDD, bamwe baba barahawe ibiguzi kugira ngo bagende batukana cyangwa se bazana ibitutsi gutuka abantu b'Imana, sibyo? Ariko niba uzi kuri Umurundi udafite ishyaka urimo, wowe mu by'ukuri uri umuntu ukunze igihugu cyawe cy'u Burundi, tubwizanye ukuri, ni ibihe byiza bya CNDD-FDD mu gihugu cy'u Burundi? Ni ibihe? Abantu bashobora kuzibuka mu gihe runaka ko CNDD yigeze kuba yayobora Uburundi. Ni ibihe byiza? Ibyiza yakoze ni ibihe? Ni ibihe yakoze? Ibiki byiza usibye ibibi gusa? Ariko Imana yambwiye ngo igiye gukubura ririya shyaka rya CNDD FDD. Imana igiye kurikubura, Imana igiye kurikubura ku buryo rizibagirana burundu, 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 ku buryo muzajya mubyiga mu mateka, mukumva mu mateka bavuga ngo Uburundi bwigeze kuyoborwa n'ishyaka ryitwa CNDD FDD. Ariko nta byiza byaryo twagira gute twakwibuka? Ibihe se twakwibuka ko hari abagiye bahunga igihugu cy'u Burundi, bahunze kugira ngo bicwe? Icyo twakwibukira kuri CNDD se? Icyo twakwibukira kuri CNDD ko yimitse ibintu by'amoko mu gihugu cy'u Burundi, ikabifata, ikabiha ijambo, ikabifata, ikagenda ibikuririza cyane mu gihugu cy'u Burundi. Nicyo twakwibukira kuri CNDD FDD? Ubu se twakwibukira CNDD FDD kuba yaragiye ifata abantu bamwe mu Barundi, ikabafunga b'inzirakarengane, ikabashyira muri za prison, ikabafungiranamo? Hanyuma neza ko n'uyu munsi harimo bamwe bari mu bihome, bari muri prison, bazize ubusa, inzirakarengane bari aho ngaho, bagiye bagafungwa, bagashyirwa muri za prison. Nicyo twakwibukira kuri CNDD se? Icyo tuzayibukiraho? Tuzibukira se CNDD FDD ko Uburundi bwigeze kuba bwabura igitoro neza neza, bafite amamodoka yabo biguriye, barayaparika, bayashyira mu mago yabo, batangira kugenza ibirenge igitoro cyabuze? Nicyo tuzibukira kuri CNDD FDD? Niyo mpamvu ndi kubabwira ngo buriya kugira ngo igihugu kibone umugisha uturutse ku Mana, ni uko kigomba kuba gifite n'ubuyobozi bwiza, ubuyobozi bwiza. Erega Imana ishyigikira ibyiza, ntabwo Imana ishyigikira ibibi. Nujya no mu ijambo ry'Imana, mu Byanditswe Byera, nta hantu uzabona Imana ishyigikira ikibi, ntibibaho. Nta na hamwe Imana uzasanga ishyigikira ikibi. Ikibi Imana iragikubita, ahubwo ikibi Imana irakirwanya, Imana irwanya ikibi. Niyo mpamvu Imana yahoraga buri gihe n'ubundi yihanagiriza Abisirayeli, ibabwira ngo umunsi mwagiye mu kibi nzabatera umugongo, nubwo muri ubwoko natoranyije bw'Abisirayeli, ariko umunsi mwatangiye kwijandika mu kibi nzabatera umugongo. Jyewe Uwiteka Imana nzabatera umugongo, nzabakuraho amaboko, nzabakuraho umwuka wanjye, kuko Imana mu bumana bwayo ihora buri gihe irwanya ikibi. Ntabwo Imana ishyigikira ikibi, ntabwo Imana yemera ikibi. Iteka ryose iyo ikibi cyakugezeho, iyo utangiye kwinjira mu bibi, Imana igutera umugongo. CNDD FDD iyoboye Uburundi uyu munsi tuzayibukira kuki? Niki tuzayibukiraho? Tuzayibukira ko yatumye igitoro kibura mu Burundi? Niho nari ngeze mu kanya. Abantu ibinyabiziga byabo bakabishyira mu mazu yabo, bagatangira kugenda n'amaguru. Tuzayibukira se ko, tuzibukira CNDD FDD ko umuriro wabuze mu Burundi? Tuzayibukira ku bwicanyi bwagiye bukorwa, kandi ugasanga ababukoze ari bo baturuka mu ishyaka rya CNDD FDD? Gusa tuzibukira CNDD FDD kuba uyu munsi hari Abarundi bahunze Uburundi, bagahunga, bahunze kugira ngo bicwe? Nicyo tuzayibukiraho? Ubuyobozi bubi bujya butuma igihugu kitahabwa umugisha n'Imana. Iyo mpamvu, Abarundi munkurikiye, munteze amatwi, nababwiye ngo duhagurukiye gusengera Uburundi. Ngewe mpagurukiye gusengera Uburundi. Niyo nabona abantu babiri cyangwa batatu bashyigikira muri uyu murimo wo gusengera Uburundi, kandi ibi ngibi n'Abarundi muri hanze, abari i Burayi, abari za Amerika, abari mu bihugu by'Abarabu, mumfate amaboko duhaguruke dusengere kiriya gihugu cy'u Burundi, tugisengere kugira ngo Imana ikibohore. Inkunga yose ishoboka yose uyitange, ariko dusengere kiriya gihugu. Imana ishimwe cyane kandi Imana ihimbazwe. Sinkeneye abantu benshi, nkeneye abantu bafite. Determination, bafite kwiyemeza gusengera kiriya gihugu, apana mu magambo, ahubwo mu bikorwa. Ndashaka abantu dufatikanya gusengera kiriya gihugu cy'u Burundi, Imana ikakibohora, Imana ikagikura muri iriya migozi igihambiriye, Imana ikagikura muri buriya bubata cyashyizwemo, Imana ikagikura muri biriya bigirwamana cyatwawemo, Imana ikagikura mu butegetsi bubi. Nahagurutse, naje nje ndababwiza ukuri, serious, amasengesho nyarimo, ndasengera Uburundi mpaka Imana ibubohoye mu izina rya Yesu. Niyo mpamvu rero ntabwo turi butinye abadutuka, abatuvuga nabi, bagira gute, ibyo ntabwo turi bubitinye. Turahagurutse gusengera Uburundi kugira ngo Imana igire gute? Ibubohore, ikureho ubutegetsi bubi, Imana izane ubutegetsi buzima. Enfo tala glory de la eni mini fone style de la. Oh haleluya! Imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana! Abarundi muri Burayi, Abarundi muri Amerika, Abarundi hano muri Afurika, mwumva mufite umutwaro namwe wo gusengera Burundi, muze munyiyungeho dufatikanye, sibyo? Muze munyiyungeho dufatikanye, muze munyiyungeho dusengere kiriya gihugu cy'u Burundi, tugisengere, Imana igikure aho cyatambwe mu bigirwamana, Imana igikure, igisohoreyo. Nimero yanjye mba ndi buyitange, mujye muyifata muyikomeze, sibyo? Imana ishimwe cyane. Mumfate amaboko dusengere kiriya gihugu. Imana ishimwe cyane. Babiri baruta umwe, mushyigikire. Imana ishimwe cyane. Dusengere kiriya gihugu. Umunsi Imana yakibohoye, umunsi Imana yabohoye kiriya gihugu cy'u Burundi, aho wagiye, aho ngaho wahungiye, muri icyo gihugu wahungiyemo, wa Murundi we, uzatahuka, utahuke mu gihugu cy'amahoro, utahuke mu gihugu gifite umutekano, utahuke mu gihugu gifite kubana neza n'ibindi bihugu, utahuke mu gihugu gifite iterambere, mbese uzenjoyinga igihugu cyawe. Ariko ibyo byose biva ku mavi. Turimo turagendana? Ibyo byose biva ku mavi, ibyo byose birava ku gusenga. Reka mbivugire hano: ndashaka Abarundi munyiyungaho, Abarundi munyiyungaho kugira ngo dusengere kiriya gihugu cy'u Burundi, Imana igikureho ubuyobozi bubi, Imana igikureho ubuyobozi bubi bwakidindije, Imana igikureho ubuyobozi bubi bwagishyize mu manga, bwagishyize mu mwobo. Abarundi mukeneye kunyiyungaho, munyandikire. Nimero ngiye kuyitanga, ndayitanga mu kanya, uze gukomeza kuba aho ngaho. Ndaguha nimero ugomba kunyandikiraho, kandi niba ari n'inkunga runaka uyitange, dukomeze gusenga, dusengera kiriya gihugu cy'u Burundi. Imana ishimwe cyane. Ndababwiza ukuri, kandi Imana irumva. Nabonye Imana yumva, nabonye Imana yumva. Imana irumva uko byaba bimeze kose. Ndakubwiza ukuri, Imana irumva. Mwene Data unteze amatwi, mwene Data urimo nkurikira kano kanya, uko bimeze kose ndakumenyesha ko Imana yumva, Imana irumva. Yesu ashimwe cyane. Imana irumva uko biri kose, umenye ko Imana yumva. Imana irumva. Muhaguke dusengere Uburundi, Imana ibukure muri iriya manga, Imana ibukure mu bigirwamana, Imana ibuhe ubuyobozi buzima. Ubundi ikiranga umuyobozi mwiza, umuyobozi mwiza arebera kure abayoboye. Umuyobozi mwiza arebera kure abayoboye. Turimo turagendana? Arebera kure abayoboye, akavuga ngo mu myaka 5 iri imbere hagomba kuba hakozwe ibi, mu myaka 10 iri imbere hagomba kuba hakozwe ibi, mu myaka 3 iri imbere hagomba kuba hakozwe ibi, mu myaka 20 iri imbere hagomba kuba hakozwe ibi. Ariko si uyu munsi. Ibyo birakorwa na bande mu Burundi? Ni abahe bayobozi bari mu bikorwa? Ninde? Ni Perezida Neva? Ni Reverien Ndikuriyo? Ni ririya tsinda ryose rya CNDD-FDD, nibo bari bubikore? Kandi icyo barangaje imbere, ubona benshi muri bo icyo barangaje imbere ari ukumunga igihugu, kumunga igihugu cyangwa se kurya ubutunzi bw'igihugu, kurya ubutunzi bw'igihugu. Ibyo ndaje kubigeraho mu kanya, ndabigeraho mu kanya, kuko ndashaka kugira ngo Abarundi muhumuke amaso, muhumuke amaso, mumenye n'impamvu Imana idusaba gusengera Uburundi kugira ngo Imana ibukure muri buriya bubata. Nababwiye ngo nahagurutse gusengera Uburundi, naje nje ndashaka ko Imana Uburundi, Imana ibubohora, igakuraho buriya butegetsi bubi burimo budindiza Uburundi. Niba njyewe nagira ishyaka, we Murundi unteze amatwi wahungiye aho ngaho hatandukanye, kuki utaza ngo unyiyungeho dufatikanye mu gusenga, sibyo? Kuki utamfata amaboko ngo dusengere kiriya gihugu? Umunsi Imana yakibohoye ntuzanezerwa? Umunsi Imana yakigiriye neza kiriya gihugu, Imana ikakibohora, dore ko gifite n'amasezerano akomeye, nzabigarukaho mu biganiro bindi biri imbere. Imana ishimwe cyane, mbabwira amasezerano Imana yavuze ku Burundi, nzayibabwira. Ntimujye kure gusa, mukomeze mubane natwe umunsi ku wundi. Imana ishimwe cyane, nzababwira amasezerano atandukanye Imana yahaye Burundi, Uburundi bufite. Mutaza kubona uyu munsi Uburundi bumeze kuriya, mutaza kubona uyu munsi Uburundi bubayeho mu mibereho imeze kuriya, mutaza kubona Uburundi uyu munsi ari igihugu kirimo inzara, mutaza kubona uyu munsi Uburundi ari igihugu kigeze ku rwego kibura n'umuriro w'amashanyarazi ni ntawo, mutaza kubona Uburundi uyu munsi ikintu kigendanye n'igitoro ni ntacyo. Ariko nubwo bimeze bityo, hari amasezerano akomeye Imana yahaye kiriya gihugu cy'u Burundi, nzayibabwira, ndahari kubibabwira muri aya masengesho dukomeje yo gusengera Uburundi. Sangiye namyuzamwe mbibabwire. Nishimwe cyane, sibyo? Nzabibabwira, mbabwire amasezerano atandukanye Imana yahaye Uburundi, kugira ngo wenda n'abayibagiye bayibuke, kugira ngo wenda n'abatari babizi babimenye, sibyo? Nzabikorera ikiganiro cyabyo mbibabwire. Imana ishimwe cyane. Narimo mvuga ngo tuzibukira kuki CNDD FDD iyoboye Uburundi, tuzayibukira kuki? Inzirakarengane yafunze imfungwa zigiye zifungiwe hariya muri Mpimba mu mapurizo y'u Burundi, hariya huzuyemwo inzirakarengane nyinshi zagiye zifungwa kubera ko hari abahagurukiye kuvuga ukuri, bagahita babafata bakabashyira muri za prison, muri za gereza. Ibyo nibyo tuzibukira kuri CNDD FDD. Se tuzibukira CNDD FDD ku kwiba amatora, amatora, sibyo? Ni kabiri kangahe se n'imiryango ijya iharanira uburenganzira bwa muntu ko yagiye ibigaragaza ivuga uburyo amatora yagiye yibwa mu gihugu cy'u Burundi, sibyo? Byo nibyo tuzabibukiraho se? Byo tuzibukira kuri CNDD FDD ko yagiye yiba amatora, kandi yamara kuyiba bagahita bajya ku karubanda bakabihakana ngo nta byabaye, reka da, reka da, reka da, reka da. Ibyo nibyo tuzibukira kuri CNDD FDD. Ariko ikintu ushaka kubabwira ni iki ngiki: Imana yambwiye ngo icyitwa ishyaka rya CNDD FDD, Imana igiye kuzarihanagura, Imana izarihanagura, Imana izarisibanganya, Imana izarikuraho. Ndakubwiza ukuri, CNDD FDD izibagirana mu mateka y'Abarundi, ku buryo muzaya mubyumva ngo CNDD yigeze kuba yaba iri ku ngoma iyoboye igihugu cy'u Burundi. Ariko nta namba no kuba umuntu yavaho akavaho ariko asize ibintu byiza yakoze. Buriya ni inama njya ntanga nkavuga ngo ntuzajya ubona uri mu mwanya runaka, tuvuge wenda uri umuyobozi, niyo waba uri umuyobozi ku rwego rwo hasi, ugerageza uwo mwanya uhawe umunsi wawuvuyemo, sibyo? Uzagusimbura azasange hari ibyiza wakoze. Niba uri nyumba kumi, uri musitanteri, abo mujya mwita ba musitanteri, sibyo? Cyangwa se sinzi niba hari nabo bita babura amatari, simbizi ukuntu mubita mwebwe mu rurimi rw'ikirundi, sibyo? Niba uri musitanteri n'urugero ntanze, haranira kuba ubwo musitanteri bwawe ukora, sibyo? Niba uri musitanteri, haranira uwo murimo ukora, undi musitanteri uzaza akagusimbura azasange hari ibyiza wakoze. Ariko uyu munsi CNDD FDD iyoboye Uburundi izibukirwa kuki umunsi izaba yavuyeho? Niki bazayibukiraho? Izibukirwa kuki? Ikibazo kandi gikwiriye gutekerezwaho na buri Murundi wese. Buri Murundi wese akwiriye kubitekerezaho kandi yarangiza agafata icyemezo cyo gusengera Uburundi. Okay, ndabizi abari i Burundi, mu gihugu cy'u Burundi, ibyo turimo tuvuga tugaragaza gutya, mwebwe wenda ntabwo mushobora kuba mwajya nk'aha ngaha ngo mubivuge, kuko bahita babafata mugafungwa, mugashyirwa muri za gereza, muri za prison, mugakubitwa, mugatotezwa, mugakorerwa za torture. Ariko reka mbagire inama, sibyo? Reka mbagire inama. Icyo mbasaba ni uko mwasenga, musenge, sibyo? Burya n'umuntu no mu mutima wawe wasengeramo, sibyo? No mu mutima wawe wasengeramo, musenge kandi mwirinde kwijandika mu bibi bya CNDD-FDD, mwirinde kubyijandikamo, mwirinde kwijandika mu bwicanyi, mwirinde kwijandika mu kuvutsa abandi ubuzima. Ibyo mwirinde kubyijandikamo, mwirinde kurenganya abandi bantu, ko bariya murenganya nabo bava amaraso nk'ayo namwe muva. Bariya murenganya umenye neza ko nabo baremwe mu ishusho y'Imana. Ndaburira Umurundi wese unkurikiye uri mu gihugu cy'u Burundi, uwo bazasanga bakamubwira ngo ngwino winjire mu ishyaka rya CNDD-FDD ku mbaraga, bakakubwira ngo ryinjiremo, bakaguha amahame yaryo, bakakubwira ngo anga runaka, bakakubwira ngo girira nabi runaka, ndababwiza ukuri ibyo bintu ntuzabijyemo, kuko kubijyamo kwawe uzaba urimo wikururira umuvumo, kubijyamo kwawe uzaba urimo wikururira umujinya w'Imana. Kubera ko ndababwiza ukuri, CNDD-FDD iyoboye Uburundi n'indongozi zayo bigiye kuzibagirana burundu burundu. Imana igiye kuzabahanagura, Imana igiye kuzakubura icyitwa CNDD-FDD yose. Imana izakubura. Muzarebe buriya iyo umuntu afashe umukubuzo akubura asohora imyanda iri mu nzu, sibyo? Ntabwo iyo myanda umuntu ashobora kuba yayikura adafite umweyo, bisaba yuko akoresha umukubuzo. Niko Imana igiye kuzabigenza rero. Imana igiye kuzakubura CNDD-FDD yose, Imana igiye kuzayikubura, Imana igiye kuzayikuraho, Imana yimike ubundi buyobozi bushya. Kandi Uwiteka Imana yambwiye ngo ubwo buyobozi bushya Imana amaze kubitegura, ntabwo ari iby'amarangamutima y'abantu, ibyo abantu bibwira, ni Imana yamaze kubyitegurira, ni Imana yamaze kubipuraninga muri purani yayo. Rero Barundi, Barundikazi, muhagarare hamwe mwumve icyo Uwiteka Imana arimo avuga. Icyo musabwa ni kimwe, nuko dukwiriye kwambara imbaraga tugasengera kiriya gihugu cy'u Burundi, Imana ikakibohora, Imana ikakibatura. Naho ubundi umugambi wo mwiza ku Burundi Imana irawufite. Yesu ashimwe cyane kandi Yesu ahimbazwe. Dore ibimenyetso bigaragaza umuntu ugiye umuperezida uzasimbura Perezida Evariste Ndayishimiye. Ikimenyetso cya mbere, azaba asenga Imana by'ukuri. Azaba asenga Imana by'ukuri. Kuvuga gusenga Imana by'ukuri, buriya akababwira abasenga ni benshi, ariko abasenga Imana by'ukuri ni bakeya. Hari abagaragaza ko basenga, ariko nyamara mu mitima yabo nta byibereyemo. Hari abiyerekana hanze ko basenga, ariko kandi nyamara muri bo ibikorwa byabo bihakana ko basenga Imana. Uyu muperezida uzayobora Uburundi nyuma ya Evariste, nyuma ya Neva, ngo azaba asenga, azaba ari umusenzi, azaba ashyira Imana imbere, azaba agisha Uwiteka inama. Ngibi ibimenyetso ngiye kubaha ibimenyetso bigeze muri bitanu. Ibimenyetso bitanu biranga umuperezida uzasimbura Evariste Ndayishimiye. Ikimenyetso cya mbere, ngo azaba ashyize Imana imbere, azayobora Uburundi ashyize Imana imbere. Bitari ibi ngibi bya Perezida Neva, bya Perezida Evariste watangiye ashyize Imana imbere, ariko bigezemo hagati Imana yitera umugongo. Nari babwiye uburyo byatangiye, sibyo? Harimo n'abajya bibaza ngo kuki Imana yigeze kuvuga ibintu byiza kuri we, Ubwo buhanuzi ni nanjye wabutanze. Icyo gihe Perezida Evariste Ndayishimiye yari ahagaze mu buntu bw'Imana, icyo gihe yari ahagaze mu bwiza bw'Imana, icyo gihe yari ahagaze muri presence y'Imana, icyo gihe yari ahagaze ahantu Imana imushaka. Ariko nyuma aza kudeviya, nyuma aza gutangira kujya mu bibi, nyuma aza gutangira kujya mu kuraguza, nyuma aza gutangira kujya mu bigirwamana, nyuma aza gutangira kujya kugurisha Uburundi abushyira mu bigirwamana. Harya ubwo ngo nitumara kubyumva Imana ibitubwiye ngo duceceke? No, ntitwaceceka, ntitwabyihanganira. So uyu muperezida uzasimbura Evariste, Imana yarambwiye ngo azaba ashyize Imana imbere, azashyira Imana imbere. Uburundi buzongera bushyira Imana imbere, kuko ngo niko bwahoze bushyira Imana imbere. Rero uyu muperezida azaba ashyize Imana imbere, azaba ari umuntu ukunda Imana cyane, azaba ari umuntu yes, ukunda Imana, ukunda ibintu byo gusenga, kandi ngo bitari ku rurimi ahubwo biri mu bikorwa, bitari mu kujijisha, nta kujijisha kuzaba kurimo, azaba asengera mu kuri no mu mwuka. Uyu muperezida uzasimbura Evariste Ndayishimiye. Icya kabiri kimuranga, Imana yarambwiye ngo azongera kubanisha Abarundi, azongera kubanisha Abarundi, Abarundi bazongera kubana neza, sibyo? Nta bintu by'amoko bizongera kubaho mu Burundi, cyo kuvuga ngo aba ni abaki, aba ni abaki, aba ni abaki, aba ni abaki, ibyo ntibizongera kubaho mu Burundi, sibyo? Umurundi aho azaba ari mu gihugu cy'u Burundi azajya yumva atewe ishema no kwitwa Umurundi byonyine gusa, azajya yumva ko bimuteye ishema byonyine gusa, azajya yumva yuko ari proud yabyo. Sinzi iminota asigaranye. Okay, sibyo? So, mu minota nsigaranye rero ndagira ngo mbabwire bino bimenyetso Imana yambwiye biranga cyangwa se bigaragaza umuperezida uzasimbura uyu muperezida Evariste Ndayishimiye uyoboye Uburundi. Yesu nashimwe cyane. Ikimenyetso cya kabiri, icyo nari ngezeho, ngo azabanisha Abarundi, Abarundi azababanisha, azabanisha Abarundi. Nuko kubanisha Abarundi, narimo mbisobanuraho uburyo ibintu by'amoko bizacika burundu, bigasibangana burundu, ku buryo nta Murundi uzongera kwishisha Umurundi mugenzi we. Mbese Abarundi bose bazajya bumva icyo bahaye agaciro ari uko ari Abarundi. Kubanisha Abarundi, uyu muperezida ikintu azakora, Imana yarambwiye ngo azatuma Abarundi bari barahunze igihugu, bari barahungiye mu bindi bihugu, bahunze ubuyobozi bubi, bahunze ubwicanyi, azabahamagarira gutahuka mu Burundi. Kandi abahageze batahutse ntibazicwa, ntibazafungwa, ahubwo bazagaburirwa, babiteho, abadafite amazu bayabahe, sibyo? Abadafite ibyo kurya bazabibaha. Mbese n'impunzi zizatahuka zigarutse mu Burundi zizabaho neza ku ngoma y'uyu muperezida. Banyumva neza? Icya gatatu Imana yarambwiye ngo kizaranga uyu muperezida uzasimbura Neva, uzasimbura Evariste, ikimenyetso cya gatatu kimuranga, Imana irambwira ngo nta maraso azamena mu Burundi. Ikintu kigendanye no kuvuga ngo abantu baranyuzwa, abantu baratwara rwihishwa bakicwa, abafungwa bagashyirwa muri za gereza bakanahicirwa, amaraso yirirwa ameneka y'inzirakarengane mu Burundi, ntabwo bizongera kubaho. Uwiteka Imana yarambwiye ngo ku ngoma y'uyu muperezida ntabwo bizongera kubaho, ntabwo bizongera kubaho. Azaba ari umuntu uzaza aje guca akarengane mu Burundi, azaba ari umuperezida uzajyaho aje guca ikintu cyitwa akarengane mu Burundi. Nta Murundi uzongera kurenganywa azizwa ubusa. N'uzajya agaragara muri icyo kintu cyo kurenganya Umurundi mugenzi we, ngo azajya abiryozwa, azajya abihanirwa. Sindaha. Icyo ni ikimenyetso cya gatatu. Ikimenyetso cya kane kiranga uyu muperezida uzasimbura Evariste Ndayishimiye, sibyo? Imana yambwiye ngo azazana ikintu cyitwa ubumwe, unity. Azazana ubumwe mu Barundi. Urabona uyu munsi mu Burundi harimo. Guhabwa agaciro ikintu cy'ishyaka rimwe, ishyaka rimwe rya CNDD FDD ryumva ko ari ryo rifite imbaraga, rifite power, mbese riyoboye ibintu byose, ariko utundi dushyaka tundi badushyize ku ruhande. Ariko uwo muperezida we azabanisha Abarundi, ntabwo azaba ashyize imbere ishyaka, no, we azaba ashyize imbere mu kintu cy'ubumwe mu Barundi. Ubumwe mu Barundi, gushyira hamwe mu Barundi, nicyo kintu bazaba ashyize imbere. We ntabwo azaba ashyize imbere ibintu by'amashyaka, azaba ashyize imbere ikintu kigendanye n'ikintu cyitwa ubumwe mu Barundi, nicyo azaba ashyize imbere. Turimo turumvikana? Ubumwe, unity mu Barundi izongera igaruke ku ngoma y'uwo muperezida uzasimbura Evariste Ndayishimiye. Cya gatanu, ibigendanye na za ruswa. Ruswa mu Burundi izacika. Niba ari igihugu kitazongera kurangwamo ruswa nyuma y'uko ingoma ya CNDD FDD Imana iyihanaguriye, Imana iyikuyeho, Imana iyisibanganyije, nta ruswa izongera kugaruka mu gihugu cy'u Burundi. Jamais, ndakurahiye, nta ruswa izongera kubayo, ntibibaho. Nta ruswa izongera kubayo muri kiriya gihugu. Ngo n'abazajya bagaragara ko bari muri ibyo bikorwa bibi bya za ruswa bazajya bakurikiranwa, urimo uranyumva? Bazajya bakurikiranwa, babibazwe, babiryozwe, ababigaragayemo ibyo bikorwa bibi bya za ruswa babifungirwe, ku buryo ngo ruswa izacika. Niba neza, ruswa izacika mu gihugu cy'u Burundi burundu, icike ku ngoma y'uwo muperezida uzasimbura Evariste Ndayishimiye. Banyumva neza? Urimo uracyumva? So, navuga byinshi, ariko uyu munsi reka mpinire ahangaha, mbanze ntanga nimero, kuko amasengesho yo gusengera Uburundi arakomeje. Yes, nongere bisubiremo, amasengesho yo gusengera Uburundi arakomeje. Ukeneye kwifatikanya nanjye mu gusengera kiriya gihugu cy'u Burundi, ukeneye kumfata amaboko, sibyo, ukeneye kunshyigikira kugira ngo dukomeze uyu murimo wo gusengera kiriya gihugu cy'u Burundi, wakoresha iyi nimero ngiye kuguhereza: 0782 28 48 07. Iyo niyo nimero yanjye nkoresha no kuri WhatsApp, wanyandikira ukeneye gushyigikira ivugabutumwa, ukeneye kumfata amaboko, ukeneye kwifatikanya nanjye mu masengesho turimo yo gusengera Burundi. Iyo niyo nimero wakoresha kugira ngo dukomeze twambaze Imana, dusenge Imana, tuyisabe kugira ngo ibohore kiriya gihugu cy'u Burundi. Imana rero y'amahoro mwese ibahezagire. Ndabashimiye cyane kuba mwankurikiye, kuba mwakurikiye buno butumwa bwose. Muhezagirwe n'Imana. Shalom, shalom.